ubuzima busanzwe muri gereza njewe ntago ari ubwa mbere mfunzwe nigeze gufungwa kera hari ukuntu bitari bimeze neza ariko umwana nyine agenda kura ariko uyu munsi nkurikije wenda ibiriho nkurikije gukomaza amezi atandatu nkurikije uko nafunzwe mbere nuko uyu munsi bimeze navuga ko niba mu buroko bwa mbere wenda narabonye 20% natanga y'amanota kuri RCS uyu munsi navuga ko wenda bigeze nko kuri 40 byarazamutse bigeze nibura nko kuri 40 hejuru ya 50 byari byose 60 70 ariko icyo mbona nuko muri RCS harimo ikintu cyo kugorora kuko niba abantu bafunzwe barakoze ibyaha bikabahama noneho bagahabwa amasomo yo kugira ngo baje kubaho neza mu buzima busanzwe ni intambwe yewe rero nk'umuntu uri hano muri gereza nta somo ndabona gusa ndashima uburyo wenda mfunzwemo kubera ko ngubushize habagamo ibikorwa bitari byiza pe wenda na RCS impamvu bayizanye n'impamvu leta ikomeza gushyiramo abayobozi bashasha ni uko nyine hari indi myumvire bafite ariko mu gufungwa kwa kera byari bibi uyu munsi rero nta gufungwa kwiza kubaho ariko uyu munsi nibura hariho guha umuntu agaciro birenze uko byari bimeze ubuzima njyewe ndavuga ibindeba ku giti cyanje nka Hakuzimana Abdul Rashid kugeza izi saha haba ku mucungagereza kuva ku mucungagereza kugeza kuri direkiteri nta kibazo dufitanye uretse ko wenda ntago ibyiza byose wa ntago ibyo wifuza byose ariko wabibona nibyo dusaba Imana ntago ariko byose biduha niko bimeze ibyo ni ukuri kwambaye ubusa niko navuga nyine hari ibyo dukeneye guhabwa nje ku giti cyane nka Hakuzimana Abdul Rashid ntegereje ko noroherezwa na RCS kugira ngo negere urukiko bityo nje n'umushinjashaha nyine tuje kwitegeko kuko itegeko ndarize naho ku bandi banyepolitike bari hano mu Paul Rusesabagina uretse ko unyunganira mu mategeko ni nawe umwunganira ntago tuba dufite uburyo twaganira kandi ari mu bye nanje ndi mu byanje nshobora no kuganira nawe ugasanga wenda nguye mu kindi cyaha kuko abantu bari hano baba akenshi bakekwaho ibyaha idamanjye ni umudamu nta buryo mfite nahura nawe Aimable Karasira nawe afunzwe wenda hafi yaho mfungiwe ntabwo tubana je na Hakuzimana Rashid wambaza ibyanje cyuma niwe wababwira ibye ariko ndamubona nta kibazo afite iyo murebye n'amaso gutya nje mba mbona nta kibazo afite uwe muri we niwe wakubwira ati njye w'ikibazo afite ni iki ariko njye wumbaje nka Hakuzimana Rashid njye nta kibazo urebye ntegereje ubutabera gusa ariko nkurikije uburoko nakoze mbere nubwo ndi gukora ubu nta shano rihari mvugishije ukuri nk'uko nakomeje mbivuga abacungagereza uyu munsi dufite bakitwa abasuruveya hari harimo ikintu cyo kuba bagirira umuntu wafunzwe nabi ariko uyu munsi bigendanye wenda na gahunda ya leta inyuze muri RCS ntabwo tubanye nabi ku byerekeranye n'imirire ibyo twandikiwe turabibona hanyuma tukagira n'amahirwe wenda yuko iyo imiryango yacu cyangwa icyo tubatwoherereje amafaranga atugeraho tukahaha kuri hano hari kantini hari turahaha nabyo bikatugeraho uretse ko nyine nkuko ndimo mivuga ntabwo uko tubyifuza ariko wenda bigenda nyine nuko turi muri gereza ntago byakugeraho nkuko udafunzwe ibyo ngibyo nabyo umuntu akwiriye kubyakira kuko muri gereza nyine ni muri gereza ariko ngereranyije nuko uburoko bwari bumeze mbere nuko bimeze uyu munsi navuga ko nta shano rihari.